Iyo uvuze izina Shaddybo yumvikana nk'umugore uzwi cyane ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko kuri Instagram. Ariko kuri uyu munsi ntabwo nje kukubwira ko ari wamenyekanye cyane ko bafite followers benshi mu Rwanda. Ahubwo nje kukubwira ko ari matabaza urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB arusaba gukurikirana umusore witwa Iradukunda Aimable wamamaye nka Yugi Umukaraza. Yugi Umukaraza arashinjwa kumusambanya ku gahato. Mu butumwa yasangije abamukurikira ku mbuga nkoranyambaga, Shaddyboo yavuze ati: ejo nijoro nagize ikibazo gikomeye, umuntu nari nsanzwe nzi kuva kera yaje mu rugo rwanjye, natekereje ko yaraje gushaka uko twiyunga, ariko nahuye n'ihohoterwa. Ndahamagarira inzego zibishinzwe mu Rwanda gukurikirana iki kibazo no gutuma ukuri kujya ahagaragara. Nta muntu n'umwe ukwiye kuba afite ubwoba, kandi buri wese akwiye guhabwa umwanya wo kumvwa mu cyubahiro no mu bwubahane. Ubutabera ni ingenzi, ukuri ni ingenzi, agaciro k'umuntu ni ingenzi. Ndabinginga mumfashe, muri iki gihe sinshobora gusohoka hanze kubera ikibazo nahuye nacyo, byambereye ikintu gikomeye cyane kandi nkeneye ubufasha bwanyu. Shaddyboo yasobanuye ko Yugi Umukaraza yamusambanyije ku gahato amusanze mu ijoro ryo kuri iki cyumweru tariki ya 21 Kamena. Shaddyboo yavuze ko uyu musore bahoze ari inshuti, kandi ko ku mugoroba wo ku cyumweru yagiye ku musuri we yitwaje amacupa 2 y'inzoga barasangira. Nyuma yo gusangira no kunywa inzoga, Shaddyboo yavuze ko uyu musore yamufatiranye yasinze akabyuka asanga baryamanye kandi yambaye ubusa. Mu magambo ye, Mbabazi Shadia aragira ati: Yugi yaje mu rugo turasangira, ariko sinzi ibyo yampaye kuko nisanze mbyutse nambaye ubusa andyamye iruhande, numva ko yansambanyije. Ibaze ko nari mu kwezi k'umugore, byambabaje ndanabimubwira, ahita agira ubwoba asohoka iwanjye, ariko namubwiye ko ntahahungira kuko turi mu Rwanda rugira ubutabera. Shaddyboo yakomeje avuga ko yababajwe no kwisanga aryamanye n'uyu musore kuko ngo atari ibintu bumvikanyeho, ahubwo amufatiranye mu ntege nke zo kuba yasinze. Ku ruhande rwa Yugi Umukaraza ntacyo aratangaza kubimuvugwaho kuko atitaba telefone. Shaddyboo yavuze ko yizeye ko inzego zibishinzwe zizakurikirana iki kibazo kugira ngo ukuri kube kwamenyekana. Ku bijyanye n'ibyo kuba yarigeze akundana na Yugi Umukaraza, Mbabazi Shadia yavuze ko nta rukundo rwihariye bigeze bagirana, ahubwo bari inshuti zisanzwe. Shaddyboo amaze iminsi ashyira hanze ubutumwa bwibazwa na benshi, ndetse byageze aho atangaza ko yahinduye amazina ye, avuga ko atakitwa Mbabazi Shadia cyangwa Shaddyboo, ahubwo ahinduye izina akitwa Akimana Ariane. Shaddyboo yasabye abantu guhagarika gukomeza kumwita Shaddyboo kuko atagishaka kwitwa gutyo, kuko bimwibutsa uwo yahoze ari we, kandi ngo yari yarashenguwe n'agahinda ndetse yikoreye ibikomere byinshi. Shadia yari yarashakanye na Meddy Saleh, bakaba bafitanye n'abana 2 b'abakobwa. Ndashaka gusaba nkomeje abantu bamenye Shaddyboo n'abo mu muryango wanjye bamenye Shadia Mbabazi guhagarika kunyita ayo mazina. Nabisubiyemo inshuro nyinshi, none reka mbisabe nanone, ndabinginze mureke kunyita iryo zina. Shaddyboo yaragiye, ntabwo azongera kubaho. Yakomeje asaba abantu ko niba badashobora kumwita umwamikazi cyangwa umubyeyi, byaba byiza baretse kugira izina na rimwe bamwita. Yasabye ko bamureka akaba we, kuko uwo bahoze bazi ubu yahindutse. Ku ruhande rwa Yugi Umukaraza, ni umuhanzi utaramenyekanye cyane mu maso no mu matwi ya benshi, ariko afite indirimbo zitari nkeya amaze gushyira hanze, aho yatangiye no guhabwa amahirwe yo kuzaba kimwe mu byamamare. Amazina ye ni Iradukunda Aimable, asanzwe ari umwarimu mu ishuri ryigisha muzika Rwanda School of Creative Arts and Music. Iri ryahoze ryitwa Nyundo Music School, riherereye mu karere ka Muhanga, ni mu ntara y'Amajyepfo. Yugi ni umwe mu bahanzi bari kuzamuka muri gihe, ndetse amaze gushyira hanze indirimbo nyinshi zirimo iyo yise Haya yahereyeho,
Location ndetse na Cheers yatangiranye mu 2025. Yanahuriyemo na Ish Kevin bakunze gukorana bya hafi. Umuziki si ikintu uyu musore akora ku kwishimisha, ahubwo abifata nk'akazi ke ka buri munsi, dore ko yasoje amasomo ku Nyundo mu gihe kimwe n'abarimo Ken Soul mu 2018. Umuziki ni ikintu yakoranye nacyo uko kuva kera yarawukoraga, aho yanyuze mu makorali atandukanye ya ADPR ndetse ari n'umucuranzi. Yugi akora umuziki wa Afro Fashion akawuhuza n'injyana gakondo rimwe na rimwe. Yugi umukaraza, umwarimu wigisha umuziki, ni urimo kuvuga mu guhohotera Mbabazi Shadia cyangwa se Shaddybo, umubyeyi w'abana babiri. Mwibutse ukore subscribe kuri Rwandalive, dukomeze tubane mu biganiro byacu.